Boy, icyabuze navuga nuko twatangiye dukina nabi ariho habereye kuba batubanje igitego banye ko twakishyuye mu kukishyura barongera bararasha ko match yarangiye nibwo batsinze igitego cya kabiri. Umutoza twabonye Bertra atari muri 18 bari bari kuri bande touche ese ni ikibazo ki yarafite cyatumye ataza muri kuri bande touche. Bertra ubushize mbere yuko dukina match ya APR Bertra twari turi mu myitozo agira akantu k'imvune ariko tumukinisha match ya APR nyine bugesera hanyuma icyakurikiye nuko nabajije muganga ese Bertra ko nabonye atari mu gukoresha ingufumete arambwira ngo ararwaye bucya kuwa kane dukora imyitozo hano hepfo kuri tapi rouge none cyo gihe nta myitozo yakoze ahubwo yahise fata barafu ashyiraho ibigaragara ko atarameze neza. Hari twabonye mukoresha abakaseri babiri Gigian ndetse na Frodoard ese mwari mwarabyitoje ko byabagezaho ingaruka tubona Abed mumushyize kuri point byagenze gute nk'umutoza nk'umutekinisiye gufata iriya risque hari habuze icyahari hari abayiki mbo wabonye ko ibyo twakoze APR nayo mu gice cya mbere 2025 nitwe twari dufite umupira cyane sibyo ariko icyakurikiyeho nuko Abed hano mu Rwanda nta muntu umusha gutera umutwe niyo mpamvu twamushyize kuri attaque kubera ko imipira myinshi hano mu Rwanda ni wiyitera wenyine ku mutwe ubwo rero twamushyize mu defenseur ariko ari 4 numero 9 niko babyita hanyuma gukinisha abakaseri babiri inde nande ushyiramo Frodoari ugashyiramo na Gigia ntabwo ari umukaseri ni Frodoari ahubwo iyo mbwira pico wenda byagushoboka nta kibazo mufite kuba Kiyovu Sport ishobora gutakaza ibikombe bibiri byose cyarimo cyaba cya shampiyona cyangwa cy'amahoro dore ntabwo mugeze kuri finali kandi president mu kiganiro yataye ha itangazamakuru i Musanze amaze gutsinda match ya Musanze yavuze ko byanze bikunze ibikombe bibiri muri Kiyovu Sport bigomba kuhata nta kangono n'umwe mufite ko mwatakaza match ya Sunrise cyangwa mugatakaza oh umupira amaguru bibaho n'amane sisi cyangwa gutwara gutakaza shampiyona gatakaza na Champions League ariko twebwe focus niba tuvuye mu gikombe cy'amahoro focus tujye ufaxinga muri hehe muri champion utoza na sinzi ko muri isezo Kiyovu Sport yari iri ku rwego rwo hejuru bigendanye n'abakenye rwego rw'abakenye ese muramutse mubuze igikombe na kimwe mutekereza ko mwaguma muri Kiyovu Sport mbo twebwe ubu ngubu ntago ukuvuze champion yari cyahari ari match ebyiri ahubwo wambaza ari uko champion irangiye coach yarashaka kubaza kuri approach y'i match yari kimwe mu mukino ubanza muri match yo kwishyura tubona wahinduye uburyo wari usanzwe ukina approach yari iyihe y'iyi match kubisagaho uburyo wari usanzwe ukina butagendanye n'uburyo uyu munsi wakina ubona ko byaguye mbo icyo gisubizo na icyo kibazo mbajije na gisubiza kubera ko APR ikinisha bataka bane abo bataka bane boss baba bari imbere twebwe rero icyo gihe APR ifite abamediateri babiri ni nayo match ubushize niko twakinye ariko twe nka staff ukuntu twavuganye twasanze ko tugomba gushyiramo amediateri benshi kugira ngo bagumane baro ni nako ni nabyo wabonye ko babashije kuyigumana mu minota ni nka 15-25 twari twafashe APR ariko uko umupira siramezi bigenda bigira niko indi kipe igenda ishaka nayo balo kugira ngo ikine ariko byagaragara ko mu mpande niho yari ikomeye ahubwo ni muri febre mu mpande hari harimo Riyadi ni umukinnyi mwiza Riyadi ariko Riyadi iyo arimo niwe mukinnyi uzi gutera ama free kick niwe mukinnyi uzi gutera ama centre aho rero niho twaprofitiye kuba mwabonye twanashyizemo na bidi hariyo ubona byamarishe cyangwa byabavuye no mafi mbo bisa na byatugoye mu cyane cyane wenda muri mu minota nka 20 ya nyuma naho ngo byatugoreye nubonye ko dushyizemo n'umwana witwa Deni kugira ngo twe dushakishe ikindi gitego ko kuri attaque niyo mpamvu abonye kutambaje impamvu twakize twakuyemo mu defense tugakiramo mu mataka kwari gushakisha iyo plan B yanze urashakisha urizera ko muri iriya mukino ya championnat ko Kiyovu Sport yasa ni ifite ikibazo mu gusatiriza nk'uko abona bikomeje Bertra bienve ni mugenzi bivuga ko na Seki Sambu mu mukinisha ari kuremekanya urizera ko muri iriya mikino ibiri bazaba bahari ku buryo kitaba icyuho Bertra na mugenzi byembe nungiye deja tuzatanye imyitozo nabo aho rero none avuga ko abataka icyo gihe tuzaba tubafite
tubonye ubuyobozi buza muri vestiaire ni iki bababwiye message wowe uhaye abakinnyi wawe nyuma iyi match ni iyihe bigaragara ko mwari dese cyane mbo nta message ngiye mbaye nk'umutoza kuberako iyo umukinnyi amaze gukina match ugashaka kumuha message nta kintu yumva ubu tuzaganira ejo nabo tubabwira amakosa yabaye tubabwira amakosa mu kibuga yagiye aba dukosore kugira ngo tuzakine izindi match tumeze neza ibyo bari bambajije bya president ubuyobozi baje baganirisha abahungu barabihanganisha babwira ko focus dutegura match zigiye koza n'imikino ibiri sigaye kugira ngo shampiyona irangire mugiye gukina n'amakipe abiri twavuga ko nayo asabwa kutagira ikosa akora ko yose aracyarwana no kutamanuka mu cyiciro cya kabiri ntago biri bwashyire ku gitutu cyane ko wenda harimo na Rutsiro yurebye mu mateka cyangwa se head to head usanga nimwe mu makipe yagiye igora Kiyovu ngira ngo yigeze no gutuma mu manuka muri ya shampiyona y'amakipe hatana no kutamanuka abakinnyi murabwira cyangwa se murabona bitari buze kubashyira ku gitutu cyane kubera ko uvuze Rutsiro ko itugora cyane ariko sinzi impamvu utavuze Marine cyangwa uvuge Espoir sibyo ubwo rero igisigaye ni ugutegura imikino uvuze nk'umuntu uzi iby'umupira ubwo nako tugiye gutegura ako sekansi kugira ngo turebe ko iyo mikino twayitsinda